Navuga ko bitagenze neza. Cape Verde ni ikipe ikomeye, ikipe yakinye mu gikombe cyaherukaga cya Afurika, yakinye finale. Vuba ni ikipe ikomeye. Wabonye ko ari abakinnyi bafite imbaraga, barebare cyane, bafite ibigango. Rero mu buryo bwo kugarira ariko bwacu ntabwo byabashije kudukundira kubera ko bagiye baturusha amagabarit cyane. Navuga ati ahanini kugarira byatunaniye. N'umunyezamu wabo wabonye ko ari imipira myinshi yagiye akuramo. Muri rusange nicyo cyatugoye. Ntabwo twavuga ko ari igihunga. Ano makipe aba amenyereye amarushanwa cyane, barareba bakareba ibyo uri gukina, baza mu gice cya kabiri bahinduye kugira ngo babashe kuba bagira ute, babaza kuzamuka bakajya imbere cyane, bagakomeza kujya imbere kugira ngo barinde ibitego byabo bashyizemo. Niyo mpamvu rero wabonye bagiye bahindura, bagahindura na système yo kwataka. Ariyo mpamvu wagiye ubona bagiye badukoresha amakosa menshi cyane mu gice cya kabiri, kuko bahinduye umukino, bahindura n'uburyo bwo kudefanda. Niyo mpamvu wabonye amakosa yagiye aba menshi, gutakaza umupira, imipira umunyezamu akayikuramo, imipira bakayintercepta. Ni ibyo ngibyo biba byabayeho. Umutoza aba yarebye, akareba uko muri gukina, akavuga ati reka bahindure. Wagiye ubona ko bagiye bahinduranya abakinnyi, umukinnyi ugiyemo ugasanga wari wametirije umwe kumudefanda, undi ugiyemo ugasanga kugira umwige ukamwiga amaze kugutsinda nk'ibitego nka bitatu. Ubwo urumva rero nicyo kibazo cyagiye kibaho, usanga mu gice cya kabiri tugenda dutakaza. Umukino dufite na Congo tugiye kuwutegura. Ni ukuvuga ejo dufite imyitozo, tuzategura, tuzakina nabo ku munsi uzakurikiraho. Tugiye gutegura umukino hano. Buri mukino urawutegura, ugategura bitewe n'uko team ukina, ukareba Congo ikina gute, mukareba, mukicara, mukanariza, mukareba uburyo mushobora kubadefandamo n'uburyo mushobora kubatakamo. Natwe nibyo tugiye gukoraho kugira ngo tuzarebe ko twabasha kwitwara neza kuri match tuzahura na Congo. Murakoze cyane. Navuga ko mu by'ukuri ko twabyifuzaga, muri rusange nka Cape Verde ni ikipe ikomeye, ikipe buriya vice champion iba ari ikipe ikomeye. Navuga ko uko twabitekerezaga ntabwo ariko byagenze, kubera ko hari uburyo bwacu butakoze neza cyane, cyane cyane uburyo bwa defense. Ntabwo byakunze kumvikana ku mayeri twari twateguye yo kudefanda, cyane cyane ko Cape Verde nayo birumvikana nk'ikipe twagiye tubona mu buryo butandukanye, ariko nayo yahinduye amayeri, iba yaje yahinduye amayeri. Ikindi, ku rundi ruhande mwabibonye namwe, mbona abakinnyi bafite amataille batandukanye n'amataille y'abakinnyi bacu mu buryo buri physique. Urabona ko n'abakinnyi bari hejuru cyane, surtout cyane cyane nk'umukinnyi, abakinnyi bakina kuri pivot, abonye ko aribo batoboye cyane gufata pivot. Ntabwo burya umuntu byoroshye gufata umuntu ufite ibiro hafi 150, burya kugira ngo umetirize byatugoye rero cyane cyane gufata umukinnyi wa pivot. Nibaza ko ari nabyo turi buze kuganiraho n'abakinnyi bacu kuri match ikurikiye kugira ngo tuzabashe gukosora. Ariko muri rusange abakinnyi bitanze, bashyizemo imbaraga kandi bagerageje ibyo bashoboye byose, kubera ko wari umukino uri ku rwego rwo hejuru cyane, nk'abantu rero bakinnye igikombe cya Afurika bwa mbere, ntabwo nabarenganya. Résultat rero ni kuriya zarangiye. Birumvikana, burya umuntu wese ugiye mu gikombe nk'iki ngiki cya mbere cya Afurika, igihunga nticyabura, igihunga ntabwo cyabura. Niyo mpamvu rero wabonye uburyo na bumwe. Ikindi, hari ukuntu buriya ibyo twita forme z'umunsi, hari igihe uba wizeye wenda abakinnyi, wizeye ko uyu munsi ugasanga ntabwo umukinnyi yenda ari muri mood nk'uko yari asanzwe ameze. Birumvikana, umukinnyi buriya iyo bitarimo bigera nk'uko byizega, bifasaba ko uhindura andi mayeri. Twagiye rero tugerageza, mwabibonye, twagerageje uburyo bwinshi cyane, ndetse tugerageza no gukora amaremplacement ari ngombwa kugira ngo turebe ko byakunda. Ariko bisa nkaho bibagoye cyane. Igihunga rero ntabwo cyabuze, cyari kirimo. Niyo mpamvu rero wabonye wenda umusaruro mwiza twari dutegereje utabonetse nk'uko twabishakaga. Birumvikana, ni imikino, ni uburyo bwo gukina butandukanye. Imikinire ya Cape Verde itandukanye n'imikinire ya Congo. Congo ko nayo twagize umwanya wo kuyireba iri gukina na Zambia. Navuga ko rero turaza gutegura umukino n'ubundi mu buryo bwihariye bujyanye n'uko na style ya Congo ikina. Ikindi ni ukumotiva abakinnyi, birumvikana, kubera ko nibwo tukinjira mu irushanwa. Mu mukino wacu wa mbere turawutakaje, ariko ntabwo irushanwa rirarangira. Tugiye kongera kuganira nabo, tubamotive, tubereke ko kandi bidashoboka ko dushobora gukina na Congo nayo tukayitsinda nubwo dutakaje umukino wacu wa mbere. Ndizera ko hari ibyiza biri imbere tugiye gukora bitandukanye n'ibyagaragaye uyu munsi.